Haleluya, haleluya. Uyu munsi nje kukubwira ngo witinya, Uwiteka aracyahari. Witinya, Yesu aracyari mu buzima bwawe, ari ku ruhande rwawe. Hari abamarayika. Ndashaka kukubwira ngo uyu mwaka tugiye kwinjira ugiye kuba ibitangaza. Haleluya, haleluya. Aho twanyuze ni kure, twanyuze mu bibabaje, twanyuze mu bikomeye. Uyu mwaka uje ntabwo ushobora kudutinyisha, ntabwo ushobora, kubera ko Imana irahari. Gusa reka ngusomere muri Matayo uyu munsi. Matayo 9:22. Yesu arahindukira, amubonye aramubwira ati, mwana wanjye komera, kwizera kwawe kuramukijije. Uyu munsi nje kukubwira ngo kwizera kwawe kuramukijije. Niba wizeye ubutumwa nguhaye buvuye ku magambo y'Uwiteka, mu izina ry'Imana ugiye kunezerwa, singiye kukubeshya.